Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV. Uyu ni wa muhungu w'Abanyarwanda Jay Squeeze wa mipanga icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nk'uko mubizi rero ni episode ya 8 tugezeho yo ku mugabo bita Badrama warumbiye igihugu cy'u Rwanda. Uyu mugabo aho amaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga avuga ibitabapfu, avuga ibintu abantu bafashe nk'aho ari ugusara kubera ibiyobyabwenge cyane cyane Nk'aho ari urumogi. Ariko rwose igiye ku giti cyanjye nkaba mvuga ko bishoboke kuba atari urumogi gusa, Ntabwo ari n'amadayimoni amurimo. By'umwihariko yavuye mu muzungu. Burya urumva niba umuntu atangiye kugenda azura akaboze, avuga ibintu by'ibitabapfu nyine, by'abantu bapfuye kera, aba atangiye kugenda rero agaragaza yuko umudayimoni uwo bita ngo Nyabingi, arimo amubungamo. Uwo bita ngo Nyabingi uramuzi? Buriya nta Ariko muntu ngewe amakuru nikururiye mu bahungu bari hafi hariya, ngo umuhungu nyuma y'uko yisamye yasandaye, ngo yagerageje no kwiyahura ngo biranga. Nkingo. Twagiye umugozi uracika rwose. None ikintu cya mbere Ahubwo ko ibyago ngo byaje ikintu cya mbere n'urupfu. Ikintu cya mbere cyantunguye cyane kuri Mupende Ramazani ni ukubona uburyo yakoreraga ikiganiro mu musarani. Hariya muri WC hariya. Muri WC, muri WC, muri Uriya muntu WC. Wamwunganiraga nawe yari yicaye Baba mu baragiye gusa musarani. Bafata akanwa karabo bagatereka hariya. Ni ukuvuga ngo yamaze gufata inote y'25,000 by'idolari. Baba baramubwira ati: "Sasa rero twebwe ikintu dukeneye ni uko ugiye kudukorera live, ugahita upuruva koko niba uri mu kazi." Yego. So yawe yagenda aba yiyambuye ubumuntu, kuko nkeka ko niba umuntu yiyambura ashobora n'igihugu. Yiyambura n'igihugu. Ibaze noneho ukajya kwiyambura igihugu cyakubyaye, ukajya kwishyira mu gihugu cy'igishyitsi kitanagukunda, kitanakwitaye. N'indirimbo ivuga ngo gihugu cyatubyaye maboko ya, ibaze noneho umuntu akiyambura igihugu. Uwo niwe Mupende. Kubera amaronko. Uwo niwe Mupende. Uwo niwe Mupende. Ariko hari Noneho ikintu cya mbere hari akantu cyantunguye ujya uvuga ngo n'umusazi ngo ku ijambo, uriya mukecuru ko yaramusigiye imyaka, nabyo ni umuvumo. Uriya muvumo rwose w'92, kuba wakuramo umuntu ikanzu Ariko w'icyenda n'ibiri. Nkibaza nka Badrama ujya kuvuga ngo inkuru ngo zo kwa Rwigara, akajya avanga ngo Diane Rwigara, sinzi sinzi n'undi Ngo na Kizito. Sinzi n'undi yamuvangavangaga. Rero, famille Nkavuga nese z'abantu bitaye. N'abantu bagiye kubera umuvugizi ntunabazi. Ya we nuwa ngo icyo yapfaga no gushyira kuri momo gusa, abantu bameze gutyo. Umuhungu wawe bata ku mavuta ngo aravuga ngo ngiye ngo icyumva ni ukunshyira kuri momo, ngo si nyine izindi détails. Noneho hari abana bakomoka ku Nterahamwe baba za Belgique bitwa Jambo ACBR. Harimo abitwa ba Ruhumuriza, harimo Bari mu bateranyije amafaranga yo kumuha. Ni ukuvuga ngo muri ino minsi bamaze iminsi bafite ibiceri. So, uwitwa Badrama bamuha deal yo kuvuga ngo wowe ikintu Arabika. tugiye gukorera, tugiye gushyirira kuri momo, amafaranga namara kugeraho turagusaba iki kintu. Noneho ngo barabanza bakanakwibutsa amadeni ufite. Ngewe Oya, Patrick ngo baramusanze, ngo takoze Badrama, urabizi inzu niyishyuye, urabizi imodoka niyishyuye, ntufite naho gutura. Nibyo ngo ubwanjye inzu niyishyuye, urabizi amadeni y'imodoka, urabizi aho kuba biragoye, no kurya ni ikibazo gikomeye, urabizi ko umuriro utugezemo amezi angahe. Urabizi no kubona y'urumogi ari ikibazo. Urumogi ni ikibazo, ngo rwarahenze, niba ari shufure, niba ari shufure. Chanfre. Chanfre zo ngo zinahenda kurusha. Baba baramubwira ati: "Noneho wowe cakira ifaranga." Umuhungu nyine ngo yakusanyije nawe ibyo bibazo byose, Urumva ngo ahitamo ashaka kwiyambura igihugu. Yabanje no kuvugisha bamwe mu bafamiliye, ngira ngo warabyumvise muri audio. Yego. Baramubwira bati: "Have, have, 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 Sigaho, have." sigaho ni umuyobozi. Sigaho, sigaho, kugeza ubwo mushiki we wenyine ubwe yivugiye ati: "Rwose ahangaha turagukarabye." Twakarabye. Ni nka kuriya nanjye nahise bigenza. Yego. Nanjye ni ukumwe nahise mugenza rwose, ndavuga ni uyu muntu nk'uyu nguyu ntabwo ari umuntu wo gukomeza kugirana Ni n'iki. umuriro wo kujya, ni umuriro wo Ni kotera kure. Ni umuriro wo kotera Ni kure. umuriro wo kotera kure n'abantu nabonye sobonye ko n'umuhungu wawe Dumba se yamwipa, yavuze ati: "Nahise namuburoka njye direct." Dumba yavuze, reka nsubiremo amagambo yavuze, Mukoti. ngo yarameshe yanika mu ki? Mu gitaka. Mu gitaka. Mu cyondo. Ngo yarameshe Ni ya suku yanika mu ivumbi. Ni ya suku y'inkoko ngo iva gukaraba igahita isubira mu itaka n'ubundi. Cyangwa se isuku y'ingurube. Yego. Urumva ariko rero amafaranga yose baguha kugira ngo yambure igihugu. Urumva ahantu nemere Uje kudasongera gutekereza kumanuka i Nyarugenge n'abo bakobwa beza bari i Kigali Ahantu ngewe n'iki nemereye gihugu gisa neza gutya kandi naciye i Remera. Ahantu Yaba we. I Remera bimeze. ute? I Remera ni ukuvuga ngo twa tuzu tw'amabati ariho amabuye naduhari, barimo barazamura amataje ameze neza cyane. Yego, kandi nabyo byari bikenewe Ibaze nyine noneho muri gahunda ya Sukura Yego, Umujyi. Nyine byo nyine nkubwira, ugasanga umuntu ushana azongera kwibonera ayo mazu. Uyu mutekano urawuhombye. Aba bana beza b'amabuno urabahombye, ugiye kujya ubabonera kuri Snap gusa. Ay, ay, Kandi ay. burya nawe nguko yakundaga ijipo bitabaho. Nibyo nkubwira. Uko yakundaga ijipo nayo iri mu byamukenesheje. Ariko utekereza kugeza ubwo umuntu ajya kurira umuntu uruta nyirakuru. Umukecuru ushaka amaronko, ariko umuntu ushobora kuba warakurira umuntu w'imyaka 92 kugeza ubwo apfuye. Kugira ngo umuntu w'imyaka 92 kumwurira umuntu wakoze ibintu hari icyo atakora. Nibyo nkubwira, nibyo nkubwira. Cyakora ahubwo ni umunyamahirwe, Imana imufiteho n'umugambi ngira ngo, kuko yakaba yarafunzwe azira wa mukecuru yakuzamugwa mu maguru. Ariko se ugira ngo biriya byose uwo muvumo Nyine nkubwire, Nkeka ko- nibyo bikimukurikira. Umuntu wese ushobora kurira umuntu ungana nka nyina umuntu uruta nyina, Nyirakuru. umuntu uruta nyina, Nyirakuru. uwo muntu rwose aba afite umuvumo uteye ubwoba. Aba afite umuvumo pe. Ngewe mu gukura kwanjye Uzi akanapostinga amafoto ubonye n'amafoto, kuko nari nzi ko nta foto ze, nari nzi ko nta foto ze ziri Ziriya hanze. foto ntabwo ari wazipostinze. Ziriya foto ni Umuntu abahungu wazidashye. Ni abahungu bazidashye. Urumva uriya mukecuru yabaga afite abana be nyine n'ibiki byose, akajya abohereza amafoto ngo y'umukunzi we. Niko abazungu bakora. So hariya rero niho amafoto yaje guturuka. Ah, amafoto yaje Barayadaha. gucika abana. Barayadaha. Aba ababyeyi b'iminsi nabo ntibakiyobaha pe. Ibaze nk'umuntu ukohereza ifoto y'umwuzukuru ngo dore umukunzi. Urumva buri muntu wese ku isi Kubaha urukundo. Buri muntu wese ku isi bwese hari harimo urukundo wowe. Nyine nkubwire. Urabona ko hari harimo urukundo. Hariya kisha Nagize ngo nibyo ugiye kuvuga. Oya, kiriya kisha Uriya cyangwa muntu uriho iminkanyari cyaramugotomera abapfuye ngo arihoze ko. Uzi ko jyewe Uze nazominze ifoto Umva mbona ni iminkanyari. Njyewe Patiri, ntakubeshye, bitewe n'ukuntu nsanzwe nzi Badrama Ya baba nk'umuntu we. twabanye n'ibiki byose, agikora iriya live, uzi ko nijoro ntasinziriye? Wabuze ibitotsi. Ntabwo nigeze nsinzira. Kubera iki? Nakomezaga Nakomezaga kwibuka. Isaa 9 z'ijoro umuntu wamamagana wese byigenze bitera. Nawe Nawe nuwa ngo wararyama ngo shidukira hejuru. Nibyo nkubwira. Ukabirota. Nakomezaga kurota gusa. Nkavuga se ubu narotaga ndamutse ndose ko Neyayi. zaba ari inzozi neyayi ni ibiki? Yatangiye Badrama Noneho- uwo nguwo yatangiye kwangirika. Noneho hari aho yageraga nkabona ngo nkagira ngo ni amadayimoni. Ashigutse nka Mukanyiko. Nkabona Njyewe atangira agiye mu mwuka wa Satani. Yatangiye bigezo ubona nyine Abantu bagira ngo nari buze kujya kure. Abantu bakajya bagira ngo Akitangira, ariko amakuru naje gukura namwe, burya ngo akitangira bahise bamwohereza message bati amafaranga twaguhaye si ibyo ngibyo twaguhereye. Niyo mpamvu wabonye hari umuntu w'inyuma ngo wamweretse message agasa naho abaye focus, yarimo ayisoma. Babaze 25 nibyo twavuze. We ku manyoko. Nibwo yahise ati give me water, give me water, give me water. Mbese yivuga ko ibyo biceri ngo baje guhita bakora reversal. Aravuga ati reka mitangire. Barimukoreye rero. Buriya ese buriya hari icyizere cy'uko ashobora gusaba imbabazi bigakunda aramutse yisubiyeho? Biragoye, ubundi wayiryayo nubwo wazisaba igihano wenda cyagabanyuka, ariko wagerayo. Ubundi ikosa rya mbere ribaho iyo utangiye guhakana jenoside ko yabayeho. Kibi cyane. Urumva? Uzi ko kimwe u Rwanda Niyo uyifashe ukayidaboringa. Oya, unarebye n'u Rwanda, bimwe mu bihugu byagiye bishwana nabyo harimo na za Belgique, hari n'Abafaransa ngira ngo, sinibuka perezida wari uriho, bapfaga icyo kintu. Wasanga nyine ibyo bihugu bitemera jenoside bigenda bigoreka amateka, muzehe wacu akaba ati iki nicyo cyaha ebana kitababarira. N'amahanga nicyo bagiye bapfa. Ni faute Ibyo intolérable. wakora byose wabikora, ariko iyo utangiye kugoreka amateka byo biba byapfuye. Urumva rero iyo umuntu yageze kuri level yo kuba Biba byapfuye. wakemeza ngo jenoside ebyiri zabayeho, Ugatangira kuvuga intambara aho. Ugatangira kuvuga oya, yavugaga ebyiri. Aho yabyagiye. So, ni ukuvuga ngo Izo wasaba zose ugomba gusanga jihadi gake. Yego. None se ugira ngo uriya uko ubonamo mboneza, urabona bizatinda? Ngo ntabwo ari kera, ntabwo ari kera, nta n'ukwezi kurimo atashe. Yewe. Reka na za green card ngo uraza afite. Green card arayifite, ibyo ndabizi. Kuko iyo ni bayibaninga. Apa, iyo ni petit problème, ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Erega uriya we bitewe n'amakosa n'ibiki byose abagenda 24 hours. Uriya ni ukuvuga ngo anytime ushobora Nta kujya nubwo iriya ngo ica ngo za Belgique, ngo ica ngo Amsterdam, ni direct. Urabona hari coaster umuntu yajyaga atega, bavuga ngo ariko iyi ngiyi ngo iraza guca ngo mu Musanze, ngo iyo ni direct. Urabona ni za modoka ziri privé, zimwe dutegera Nyabugogo twerekezayo, ariko udaciye muri agence. Nayo kuvuga ngo wenda ngo yaciye ngo Amsterdam, ngo oya, oya, ni direct nk'uko umuhungu wawe Rusesabagina yahageze. Ese noneho nkuriya nta n'ubundi bwenge kamo, umuntu ashaka yanamurega? Oya, kandi ibyo byabaye neza, ugira ngo ari aho ngaho, ugira ngo operasiyo itaratangiye. Njye yaramwe ngo azanyica. Ubu nshaka kumurega. Kandi ibyo nabyo bigize icyaha. Nibyo Ibyo nyine ni nkubwira. ibikangisho. Urumva njyewe ubwanjye Ahubwo wowe ugomba kwishinganisha. Njyewe ubwanjye ubu ngubu Badrama yanteye ubwoba, sinshobora Oya, gusubira ishinganisha. Sinshobora gusubira muri Amerika, sinajya no kubasura. Ishinganisha. Abashuti banjye bariyo. Ni ukuvuga ngo rero Wabipanga, urishinganisha. Njyewe rwose ndishinganisha. Ni unapfa, bazamenya Yabivugiye icyo ku mugaragaro. Ndagira ngo mbasabe mw'abantu mwe, mugende mufate cya kiganiro ahantu yavuze yuko azanyica. Mugende mubisharinga ahantu hose, ndabibemereye ku mbuga nkoranyambaga. Urishinganishije. Yego. Rero ariko tugira ngo mu Rwanda biriya bintu biracyakora ngo by'iterabwoba. Yaranabinyandikiye yewe, ambwira ko azanyica. Ni na inbox ngo yaje. Yaje muri inbox yanjye, arambwira ngo Avuga ngo natunze ngo imbunda. Ayiko ambwira ngo watunze nk'imbunda, ng'ibiki byose, ngo azanyica. Ubu rwose ndishinganishije, rwose mfite ubwoba bw'uko uyu muvandimwe yazanyica. Ahubwo se ugira ngo umuntu ushobora guharabika igihugu, agaharabika umukuru w'igihugu, icyo atakora ni iki? Nawe kuko icyo ni petit problème. Ariko muri izi bintu Badrama yaba yarankoreye, ni uko wenda muri Amerika ntaturayo, ariko nagakwiye kuba nanjye ngo ndimo nafata ibigori by'umuntu. Cyane utagisohoka Wankoreye akazi gakomeye cyane, wankoreye akazi gakomeye cyane. Yewe, icyo Ubwo ni nakubwira. ukuvuga ngo kubera ko waje kugaragarwaho no kuba n'ubundi uvugira abo bicanyi, ari we muvugizi w'izo nterahamwe n'ibiki byose, ukanavuga ko uzanyica, ubwicanyi ni ukuvuga ngo urabusangamo. No, ngo ni ibintu biri aho, ariko se mushiki we ntiyakubwiye ko ari ibintu bari bamuziho? Urakoze cyane. Uzuye ngo niyo bikiza. Nibyo. Mushiki we yarivugiye ngo nta cyadutunguye, twajyaga tumubwira guhinduka akabyanga. Ni ukuvuga ngo ahubwo Buriya gihe yankoreye akazi ni gakomeye. cya gihuru cyarimo igihunyira, ariko famille yari yarabibonye kera. Yankoreye akazi gakomeye cyane. Buriya ni ukuvuga ngo nanjye ndaramuka nzamutse nkafata rutema ikirere, Badrama, trust me, ndahita nkujyana mu mategeko. Oya, agomba kureka. Uzi ko neze mpahamuka akibimbwira njyewe. Gusa umuntu ukora biriya bintu wumva ko bimara kwica, wumva utagira ubwoba. Nta nubwo nabasha gukora akazi. Ntuzi nabasha gukora akazi. Nta nubwo wasubira mu ishuri ngo ubishobore. Wajya ujya bashyiraho amafoto, amasomo ugashitagurika. Kandi aribyo ngira ngo ubwira. Ni ukuvuga ngo n'ishuri urarivamo, akubujije amashuri, akubujije akazi, No kugenda ku umushahara muhanda. wakoreraga, akubujije uburenganzira muri sosiyete, ntuzongera gusohoka mu nzu. Ibyo ni ukuvuga ngo ibyaha ahubwo ni Interpol nitabare. Namubwiye ni "You play with the wrong people, man." Warabimubwiye. When you play with the wrong people, man. Nawe agakoresha udufoto twawe tw'abamonko, ndavuga ni umuhungu, ariko nubwo abyirengagiza arabizi. Arabizi. Ni ukuvuga ngo he knows. Arabizi. Narimubwiye, namwana ibi bintu wijyanyemo utarize, Arabizi. uraza kubikoreramo amakosa. Arabizi. Aragenda aravuga ngo banza wumve ibintu Badrama yavuze mw'abantu mwereka mbibabwire. Yaranyandikiye ngo wowe ngo wagiye ngo usura ngo wagiye ngo usura ngo abantu ngo bintera hamwe, ngo none ngo ndagira ngo nkumenyeshe ko ngo iriya miryango bagize ihungabana, kandi njye narabasuraga ku mugaragaro kuri za kamera, nkanabahereza izo nkwavu, nkabahereza ayo mahene, bameze neza, banampamagara bakaba bati kutagaruka. Ubwo se gusura biteye ihungabana kurusha bityo? Urakoze cyane, urakoze cyane. Niyo nyine nakubwiye byo kugoreka amateka, iyo watangiye kuyagoreka biba byarangiye. Ni ibyo nyine Nta nkubwira. karorero. Uwo Nahimana uvuga, ndetse abo barwarinda Pierre Celestin uvuga, Wagiye usura. njye nagiye nsura imiryango yabo nkasanga Wabasuye? barayitereranye habona. Bwacya yari iriyo. Yego, no kugira ngo urebe ukuntu njyewe nubaha n'ihene z'ifumbire. no kugira ngo mve ukuntu nubaha umuntu, nagiye iwabo w'umuntu bita Nahimana Patrick, ngera kumva ya se na nyina ahantu bashyinguye, nanga gukandagira hejuru. Uca ku ruhande. Nca ku ruhande. Mu Urukumva? cyubahiro wabagombaga batagombwa. Urukumva? Nca ku ruhande. Na Nahimana ubwe nawe yaraje arabyivugira, ati buriya nari nguteze ngo ukandagire kuri iyo mva ca. Ah, we. Urumva? Uwo ni undi mutego wasimbutse. Urakoze cyane. Nsura iwabo wa Bivuze Mukanyiko. ko wagiye utega imitego myinshi. Yego, nsura iwabo wa Mukanyiko. Mukanyiko ni uruterahamwe kazi ruri aho ngaho ruba Denmark. Ndahasura. Nabonye style z'imivugire rwose, n'umuhungu yarayimutoje. Agira gutyo ukabona ngo Ndahasura nsanga musaza we. Umusaza we rwose aranavuga ati Mukanyiko gahambawe nirirwa mubona hirya Nawe reka no hino, niba abyemera. ku mbuga nkoranyambaga, wirirwa usaza imbuga nkoranyambaga, kandi ahangaha hari imirima twagakwiye kuba turimo turahingisha. Urimo uhinga. Warantereranye ibintu bro. Nsura n'abandi Badrama waraza aravuga ngo ni ubugizi bwa nabi, ngo nabaga ndimo ndabakora. Ubashyira ihene sha. Noneho Badrama hari n'abantu ngazi ngo bicirwa hano mu Rwanda, ngo babanize. Ngo banakunyuraho. Ahagaze nkibaza Nibyo ko nkubwira. tuba turi kumwe mu masaha 18 muri 24, turyama amasaha 7. Sibyo, ku munsi turyama 7, andi 18 tuba turi kumwe hano turi mu kazi, dukora ibiganiro. Niyo mpamvu We byanananiye. Urumva We byanananiye. We yashinze YouTube sikanga. Nibyo nkubwira. Nibyo nyine nkubwira. Aya masaha 17, 18 tuba turi kumwe, bakubwira ryarira. Nibyo nkubwira. So, Saa 7 z'ijoro tuva hano utashye, nibyo nanjye nibwo bakubwira. Kandi nshaka ngiye kujya mu butabera akavuga abo bantu. Mbere hano kuwushyiraho. Sabizi se? Mbere Kandi hano yari inshuti kuwushyiraho yanjye. icyaha cyo kwica umuntu. Nibyo. Ubufatanyacyaha mu kwica. Babyita ubwinjiracyaha. Akavuga n'abo bantu bishwe. Yewe. Azi neza hari ibintu bisaba proof. Ariko rero n'iyi miryango nayo y'aba ba Kizito nayo igira itanga ibirego. No gushinyagurira. Yes, No umuryango wa gushinyagurira. Kizito, mugende mutange ibirego, Kwa kuko Jay uwo Polly, Badrama Jean Maurice Muyobozi, umuvugizi wungirije wa guverinoma, nawe utanga ikirego, kuko umuryango wawe, umuvandimwe wagiye, rest in peace Kabaka, iri ni ishinyagura. Cyane rwose. Murakina ku rupfu rw'umuntu, murakina ku murambo w'umuntu, uhimbahimba impfu. Wari uhari se? Urumva noneho njya kumva nkumva baravuze Ese ko wari uhari, umva kuko utagiye mu butabera nawe ngo utange iyo kirego hakiri banza kare wumve. utaragenda? Umusizi Junior Rumaga ni umwe mu bantu bakunze kubaza Bahati cyane, akavuga ngo ntabwo bazi N'abahanga. ahantu ari, ariko Badrama ejo bundi yareruye avuga ngo yarashimuse. So Badrama niwe ubizi, urumva agomba gusobanura ibyo bintu nabyo. Kiri aho. Umuryango wa Bahati wagakwiye kugenda ukajya kumurega. Badrama nawe ntabwo ari inshuti nziza. Nibaza aho Bahati yagiye kujya atabwira umuryango. Urumva umuryango ubuza umuntu uza ahari, urimo uraza kubirata ku manywa nyabaga, nabyo ni ugushinyagura. Nibyo nkubwira. Umuryango wa Badrama Bahati wakagombye kumukurikirana. Afite ibyaha nibura 412. Yego, bagombye kumukurikirana rwose. Akabwira aho umuntu ari, niba ko yashimuse aza n'aho yagiye. Urumva. Aravuga ngo mu Rwanda ngo baranyaga, ariko yaraje afata imitungo y'umukecuru arayigurisha. Uwo mukecuru Nta wamunyaze. Umukecuru nawe umuryango we utanga ikirego. Za Ruhondo aho ngaho wanyaze. Wanyaze, ubwo ni Ugahita ugurisha ukajyana mu rumogi. Ariko Pati, uzi umusenzi nanjye banga igosha, urumva. Ibyo byose rega ni ubuyobozi bwiza. Kubona ari nk'akantu wakabaye usodetsemo ntugakore. Igosha. Ntagoze niba mukorana ugira ngo ni wakabaye ubivuga. Umuvugizi w'interahamwe Jean. Uzi ari nk'ahantu Wabonye akazi ari nk'ahantu kabi mba numva wagateretse ijambo. Igosha. Ngahita numva nyine muto, numva nyine imvugo Bahita Bisa naho bamfunga. nyine ngira ngo Bahita bamfunga. aribyo twitaga uturemajambo. Bahita bamfunga shaka uziko nabaye Nibyo nyine ikinyabwoba. nkubwira. Nabaye ikinyabwoba sha. Nibyo nyine nkubwira. Ariko Badra Ariko ku munyabwoba bitanga amahoro. Yego, ariko Badra buriya None se Badra mutari munyabwoba, nureba aho migejeje? Oya, ngo se yaba ikinyabwoba yari gukora biriya? Ariko se ndimo ndibaza nk'ahantu arimo, nk'ahantu atuye ubu ngubu, arimo arabasha kujya ku musarani bigakunda? Nari byo rero nagiye kwibaza. Kijya mu musarani biba bigakunda? Ntabwo cyabibasha. Biragoye. Ntabwo cyabibasha, ariko uzi kugira ngo Ariko reka nkubwize ukuri. Ni uko nyine ngo kwihagararaho nyine no kwihagararaho. Ariko icyo nicyo nawe umutima w'umuco. Yego disi. Ndabizi. Kuretira hariya, kuretira ntibikunda. Hari abakobwa b'inshuti zanjye babaga ari n'inshuti ye, harimo n'umwe w'umu girlfriend we, ntabwo nabavugira hano. Nibo bambwiye ati yewe nkimara kubona atangiye iriya live, ko uwo mukobwa yari abizi ko ngo ajye kujya kuvuga biriya bitabapfu, ngo yahise amuboroka ahantu hose, aranamudiritinga. Byarangiye hose. Hose rwose. Nyine mubwira. Nuko Ni byagenze. hahandi baba ngo kwa kabura epfo na ruguru. Ubundi nicyo gitutsi cyiza kibereye Badrama, kabura epfo na ruguru, nibyo byabaye. Yego, ariko ndagira ngo ku Famille, munsi inshuti. ndagira ngo ku munsi w'ejo Noneho Patrick ugira ngo noneho uzi ikintu kibi cya mbere se? N'ibyo bigarasha nabyo bitari gutera. Cyane. Iyo bimaze kubona ahantu hose bagusamye, tuvuga ko kinguye. Nibyo nyine bari bakeneye. Twabaye successful. Reka none nacyo tukireke kizanabibazwa. Twese Rwanda ntitwaruhunze. Ariko Badrama, bitewe n'ukuntu ari igiharamagara, arimo aratekereza ko ngo buriya nawe azabiba nka Kayumba. Ah, ntabwo bikunda. Ngo azabiba nka Kayumba. Banza ugende urebe bagenzi bawe bitwa ba Muhoza Benoit. Kayumba wenda ko niyubisha iryo peti, undi akaba ngo yari koro defense, ubwo yababwira iki? Reka gukombeka bigaragara nabyo birasaba ubwenge. Kayumba se ko yari afite n'agapeti kari hejuru? Ubu se we ntabwo yarabwira za South Africa? Nibyo nyine nkubwira. Ibaze noneho Badrama ari yarabashize ejo bundi uri mu nzu gusa wodaringa. Urumogi. Witumiriza akamogi. Yego nyine, urumva. Noneho amafaranga nka Hariya ntiwasubira mu kazi. Amafaranga nk'ariya arimo amaraso sha. Hariya ntiwasubira mu kazi, ariko ugera mu kazi ugasanga harimo inkotanyi. Urumva, reka ni ubuzima, ni ku isi hose. Umuntu ugatangira no kujya ugira ipfunwe ryo kujya mu bandi. Na supermarket ntiwayinjiramo. Nibyo nkubwira. N'udupfukamunwa se wadushyira bose no hose se? Gute se? Ntabwo byakunda. Icyo gihe rero ikintu kikubaho nyine, isi ubona yabaye njye ngo isi ni umudugudu. Hariya nibwo noneho iba umudugudu. Ariko nongere mbwire abantu bari aho ngaho za Arizona na he hantu badirama hose, babundabunda n'ibiki byose. Ntabwo nkajya Umuntu wese uzajya umufata, agenda amufata akavideo mbere ngo ibintu twikorere. Ahita akohereza. Bajye bahita Kuri 0, bakanyohereza 8, 3, maze 5. turebe uburyo agira angoisse. Ariko nko mu mugari agiye kubona akavidewo nk'uko munsi enye zigiye hanze Nibyo ari nkubwira. n'udupfukamunwa.